yakoze contact ku mutinyi w'umunyamahanga cyangwa bizarange bisuma radio ejo ese ijye avuga ko bagishakisha umwataka Jean Paul yatubwiye ko umwataka yasinye ejo sinzi radio yavuganye na ni radio dis yes ashakori bagenzo cyo kuri radio dis yavuganye na SG atatu cyashaje usanga se jana makuru cyangwa umwe ikipe ufite makuru amwe se birashoboka cyangwa ari ikibazo ntabwo byashoboka ashoboka se gusa si makuru se niba ariko niko twavuze ubu no gutegereza ko konga ivamo ese ntuza ngo moro yarakane ariko ngo nazasubira muri tenser moro ya asa n'uwivumbuye ubwite tenser yaramugoye none se ubundi yivumburiye Etenseri yamugoye cyangwa n'umwajaga amugoye Etenseri yamugoye se niwe umurekura uyu umwajenti we umwajenti we amafaranga nayo ntazagaruka azabigenza cyangwa Rayon Sports yajya gusenya uriya amafaranga agomba gutangwa hari amaya ya Etenseri ikaba nta kibazo na kimwe ifite hanyuma hakaba harimo n'amafaranga make y'umukinnyi ndetse n'umwajenti umwajenti ari niwe ugize resistance Rayon Sports yashatse kwishyura Etenseri harimo umukinnyi aya manager yari nayabonye kera nyine basa we ntabwo yari ahagije ariyo bamuhaye miliyoni ebyiri yamuhaye miliyoni ebyiri ariko harimo tike niyo yari agenewe manager oya ariko agomba no kubona porosantaje kuri leta ni ukuvuga ngo miliyoni ebyiri Rayon Sports yamuhaye yari bonasi ya manager kuko manager yavuga ngo ndi mu kazi kanjye ndimo ndashaka gutegera abandi bakinnyi baze sibyo so ayo mugomba kuba umagiye bagomba kuza harimo yamusimbura umeze abakinnyi harimo n'umusimbura Rayon Sports zimuhize bye yarambwiye ngo Rayon Sports nitamugura ngo azajya yishyura igihumbi buri kwezi azabishyura nabi ku buryo bukomeye se niba aricyo afite yishyura abandi se Rayon Sports kwari kumuguriza amafaranga ya diro birumvikane ko bamuha amafaranga yo gutegera umukinnyi we akaza mu gihe tariki 30 ko bazaba bishyuye ayandi ayo kugura umukinnyi tariki 30 zigeze Rayon Sports irayabura Rayon Sports rero mupuropoje ati ayo tubonye ni 15 akatwigira 10 z'ikipe nayo gusubira muri Etincelle niba isigaye tuguze na Rayon birumvikana yagiye agakina akigaragara ashobora kuba erega moro imyaka ye afite ni umuntu ni umukinnyi mwiza yo kunatekereza amafaranga turetse kuba yakinnye umwana umukinnyi wo muri West Africa wemera ko afite imyaka 28 ejo ntabwo aba ari muto turetse kubeshyana ni umuntu rero utekereza ku mafaranga ati ayanjye nayo ndaye ku mubiri kandi ikindi kintu yatekerezaga we manager we batumvikanaga rero bati ngiye kubona umushahara mwiza cyakoze abafana ba Rayon Sports rero bafite umutima ukomeye bakuze guhera ku munsi wa mbere ikarangira ntacyo muguze n'uwakazana turu umunsi wa mbere bagira ibyo babwira komite ifite iby'idodadoda abayivugira bafite ibyo bavuga nta kintu kizima kijya imbere bitera ubwoba niba ntekereza nkishyira mu mwanya ibaze njye nabo ngo bifite ukuntu binyafekitinga ntari n'umureyo ariko nkitekereza nkavuga ni gute koko ubuyobozi bw'ikipe bwemera ko ibintu bikururuka gutya nta kizima kiri kuvamo njye mfite n'impungenge niyo mbona akenshi mba muri kubivugaho nkicecekera ngo simbigemo ngo nintekereza nkavuga ni nk'ubu ngubu ruturu irinze itangira kandi aho bigana ubwo hari iminsi ibiri n'isigaye umwataka ataje erega niyo mpamvu nanze twese tugenda tuvuga tuti reyo nyine aba reyo komite itekereza iyishyira mu ruhu rw'umufana wa wundi userezwa n'aba APR umwe uhura n'abayovu umwe uhura n'abagasogera ubambyingwe akabumbi ati ikipe yanyu yararangiye imyaka umwe ibiri itatu ine wanareba ukabona ibintu biri kugira udube kurushaho cyane ni bihangane kandi tegereza yadiwe nk'umuntu w'umutaramu kabisa nk'umuntu wiyaminiya nk'uko hari ibigwi bamuhimbiye ajya kuza byinshi naje kumenya nyuma ko bimwe byari bari babihaze cyane guhaga muribona nka kwa wagabarika ikintu kinini bashyizemo umunyu mwinshi ariko kuki adashaka nibura kubidefanda ngo icyo kinyoma kihagume tumufate nk'umuntu kuko wadanje
nubura gira ikintu cyatuma ubu ngubu hari match azakira nubwo tutazigiza bakwa kabiri cyangwa kuwa mbere cyangwa kuwa gatatu ya Musanze akeneye ko abafana bagira icyo bamanuka kubwisha kuki adashaka kuba motive akiri kare umuntu ategure gahunda tadi kabisa sindi kumusobanukirwa neza ariko wenda ubwo biriho kuko urumva umwatsi niba Gwakusso ari mu nzira muragira ngo ugende yavuze ko ibibazo bya Rayon Sports bitambuza gusa cyakoze yabisobanuye neza bimugora rero ibishoboka arabikora ibidashoboka niyo bishobora kubwira ngo Kiyovu yarebye iri iratekereza isanga kuko imyanya yayo yuzuye yanze kurekura umudefenseri wa ruhari barakubwira ko Kigali yongeyemo Jibril na Kucha kaje gusimbura Haruna usa n'umurenzi abantu bose babona ko amurenzi Rayon Sports ikiri kuvugwa ni utarabagwa kandi akenewe ni uguhemba igice cy'ukwa cumi n'angahe oya reka tuyihe tujye kubasinyisha ni ukuri ngenda ubu ntiyagahinda ariko reka turizera ko uwo mukinnyi azaza nk'uko bavuga ko umutoza arimo hari ubwo bamutumye umutoza bombi umwataka ariko nabo bagaca ku ruhande umubeshyi mbabarire ubundi naradetsera ijambo kuri koresha akavuga ko basinyishije mwataka hari ko abantu batagombye kugira ikibazo abitse ahantu hatari n'hatari tumva ni ukuri ntabwo bisobanuka neza ntibyumvikana n'impamvu bikorwa ese ni ukugira ngo abafana babanze bumve bagere kure hashoboka wa mugani kugira ngo azaze yishimye kugira ngo nyine buryo utegereje ikintu kikaza utagiteganyaga nibwo kigushimisha kurushaho ni ibintu bya Sports ubwo kivuga kenshi cyane hakiri kare cyane nyamara sindi kubyumvira Regis uti iyo niyo reyo reyo y'ukuri reyo nshya ibintu birashoboka se ko mbona bakomeje kugenda umuntu mpaye amakuru ngo yuko ngo finali wa mutoza Rayon Sports iri kwishyura yaba yarabonetse nyine muri contact ariko akabwira ko amafaranga atayabonye kubyo Rayon Sports yagiye kuba obrije ko ngira kumwishyura none se yaba obrije gute kandi afite ibyo nari kumva hari ama transfer mu buryo bwa swift buri bwa transfer mpuzamahanga ku mabanki biba bigaragara ubwo ngo ntawe ishobora kuba yashyizeho icyuka kuko none se hari umugabo w'inshuti yanjye n'umucuruzi hari umuntu ugenda rwose arashaka ari kubera no kugira ngo bongere kwishyura birashoboka oya hari umugabo w'inshuti yanjye w'umucuruzi buri gihe afite ukuntu yibeshya ngo ku kantu kugira ngo wizere ko yakwishyuye n'ikibazo niyeranje wagera kuri banki buri gihe ukakubwira ati ucunga neza ukahasanga niba ari akantu kabura ntabura ikintu ashobora gutangira kukwishyura ku ya mbere z'ukwa mbere amafaranga ukazabona mu kwa gatatu ejo turamuketse rwose ubwo nawe wasanga ariko yabikoze turaza gukurikira neza yaba ari indi nkuru bizakemuka Rayon Sports yaramwishyuye nyine arikubwira ko atigeze ayabona ku makuru ahari ku buryo ngo bashobora kuba babonye nta n'indi soro cyangwa kongera ngo kumwishyura hari asigaye bashyira ubwa kabiri se baba baramwishyura kongera kumwishyura yaragarukiye nko mu nzira ese uvuga ko yakwishyura kabiri kandi wewe uvuze ko bamwishyuye ntabwo ariko umugani waba udafite amafaranga ukemera kwishyura uramwizeye se uramwizeye ukurikije uko umumenye uriya muntu wamusanzwe muziranye umubwiye ngo birasaba ko umuntu ari buze gukurikirana neza byaba birangiye ubwo nta transfer ntizazaba ntizazaba kuko waba afite amakuru menshi pe kuko bose we niwe kiri perezida wa reyo utangiye kunoga ugasa naho yumvemo ariko ni ukuri birashoboka gusa n'umuntu w'umugabo ndamuzi uriya mugati yakomeje kuwurwanaho birasaba oya ibyo tubyihorere birangiye mugiye kumuvuga kuri kimwe turashaka amakuru tumva baramwishyuye uburyo bwo kwishyura buroroshye transaction birigaragaza afite bihuje kuri verifiye ntabwo bigeze ubwo bamwishyura aho byaba bigana se bisa no kwitana abari baruvuga ntibazakina uyu muntu ejo cyasavuze ni we gusa bamuvuze bigahura kandi niyo twabihakana burya umuntu uri kumva ngo bamuvuze twumva niwe wenda wakubwiye ko tutari kumureba twikirije
abasanga tutikirije nabwo buryo umuntu ikintu gise gifora iyo utomboye ikintu akabona n'icyo ukabihuza ahita abifusoma mu maso agahita avuga ko ari nkamwe bamuvuze n'umuntu ndashaka no kujya kuri YouTube kugira ngo ntamubone ariko byo ni ukuri ntababeshye Rayon Sports ndumva isa n'inteho agahinda pe niyo kipe yakagombye kuba ikubita yegura rwose ariko nayo ari icyo ngicyo cy'umutoza kitarakemuka cyawe ari ikibazo reka tuzazaba nuko ubutaka uzatangira kuzananya rwose avuze nyine ngo wishyure nyine ngo ukabyizera amafaranga wayabonye niwe yavugaga nyine urumva icyo navugaga haba impungenge nuko abantu utabibona icyo gihe izo korespondanse zishobora kurangira igihe cyo kugura ibyo zarangira kuko bagiye kujyamo wikende bifata nk'icyumweru n'ubundi kugira ngo izo korespondanse zirangire kandi uvuga ko FIFA yo usubiza ni iminsi 15 yategereza umuntu azemeza ko yabonye cyangwa atayabonye yaba ari ikibazo rero urumva rero ibaze Rayon Sports hari umuntu atabakeneye niba akareka tushyireho ntuza yadute yuko wenda uwo muntu uhaye mesaje mata ari byo biramutse ari byo byaba ari agahomamunwa.